ni Radio Ijwi ry'Amerika. Ndabasuhuza kandi bahikaje makuru yacu ya mu gitondo ku Ijwi ry'Amerika muri kumwe na Venuste Nshimiyimana. Amakuru yacu turahera mu karere k'ibiyaga bigari, nyuma turaze gukomereza ku kiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda nto guhera isaa 12 n'ikiganiro dusangira ijambo. Kuri wa gatandatu hizihijwe umunsi mpuzamahanga w'amahoro ku isi, umunsi umaze imyaka 16 wizihizwa mu Rwanda, bitangijwe na Marie Claudine Mukamabano. Umunsi mpuzamahanga w'amahoro ku isi twebwe nka kukindiwe muri kukindiwe Wide Way Exist Foundation twawizihije kubera ko dukunda amahoro, dukunda gusakaza amahoro kandi tuzi agaciro k'amahoro abanyarwanda. By'umwihariko nkanjye wacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, nzi iyo ni amahoro ahari uburyo umuntu aba mu mibabaro. So twizihije umunsi w'amahoro rero kubera ko muri gahunda zacu tugomba gusakaza amahoro ku isi, amahoro mu bantu duturanye, amahoro mu byo dukora, no kugira amahoro mu myumvire yacu kugira ngo twiteze imbere amahoro ku giti cy'umuntu. Uyu munsi rero mu biganiro twagize kuri Zoom byo kwimakaza umuco w'amahoro, twari dufite abantu twaganiraga cyangwa se abantu twashimiye kubera ibikorwa byiza by'indengakamere bakoze nk'abantu. Twabahaye award twise Peace Champion, abatsinzi b'amahoro cyangwa se abasakaza amahoro, harimo Sheri Makire, umucika ku cumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Sheri Makire mu buhamya bwe yatanze yavuze ko yahungiye muri Semporo, akava muri Semporo hari ibice bitandukanye yagiye ajyamo, ahantu yagiye ahungira. Noneho avuga ko muri Jenoside we Imana yayibajije icyo agomba gukora, noneho Imana ikamubwira ngo rekera kurira, humuriza abantu banjye. Misiyo yo guhumuriza abantu, yo kwigisha kubabarira, yo kubabarira we ku giti cye yayihawe muri mu gihe cya Jenoside iri kuba. None se niba Imana yaramusabye guhumuriza magingo aya kuva muri 1994, ahumuriza ate ayo mahoro, ayatanga ate aho atuye? Sheri Makire atanga amahoro atuye, yigisha abacitse ku icumu kubabarira, afite na organization yitwa Esperance, aho yigisha imiryango kubana neza birinda amakimbirane cyangwa se kubafasha kwirinda amakimbirane kugira ngo abana babyaye babeho neza. So afite organization afashirizamo iyo miryango. Ariko se nkawe by'umwihariko Mukamabano, mbwira amahoro kuri wowe, urambwira uti jyewe ndi umucikacumu, ariko se amahoro kuri wowe uyiyumva mute, uyatanga ute, wumva uri umunyamahoro ku rugero rungana iki? Nge ndi umunyamahoro ku rugero rurenze 100%. Nkunda amahoro, nkunda ibyishimo, nkunda urukundo, kubera ko mbihabwa na Yezu. Tuvoma mutajya bikama uburyo nyatanga, uretse kubabarira narababariye abantu banyiciye, uburyo nyatanga mu buzima bwanjye bwa buri munsi, mbanza nkayisakazamo, noneho nkayafashisha abandi kutega amatwi abafite ibibazo kugira ngo mbagire inama. By'umwihariko muri kukindiho nashinze mfashijwe n'Umwuka Wera, tudufasha abana b'imfubyi, turira abana amashuri bagize ibibazo, dufasha abagore batawe n'abagabo babo, tubahumuriza kandi tubaha amafaranga yo kwihangira imirimo, ndetse n'imfubyi zifite ububasha bwo kwihangira imirimo nabo tubaha inguzanyo dukuye muri banki y'imfubyi. So nsakaza amahoro, mfasha abantu batandukanye mu bikorwa byo kwiteza imbere no guhumuriza abandi baba benda kwiyahura. Abo bantu mukorana muri kukindiho mu Rwanda batuye mu turere dutandukanye, mu mirenge itandukanye, mu tugari dutandukanye, mu midugudu itandukanye, amahoro bo bayasakaza bate muri bagenzi babo? Amahoro nabo bayasakaza bagendera ku ngingo za kukindiho, kubana neza, kwirinda amakimbirane, ndetse no gufasha abantu bakoresheje imbuga nkoranyambaga, babafasha kwibyaramo ibisubizo by'ibibazo bafite mu buzima bwabo bwa buri munsi, nabo bahumuriza abandi. Kumbwira ko ufite amahoro menshi ukayaha n'abandi, ubu nkubwiye nti nanjye mpakura ayo mahoro yawe wampaho?
nagwawe cyane cyambere no kumenya kuri wo kuri wo imana igufitiye umugambi urenze ubukeka icya kabiri no kugufasha kwishakamo ibyishimo duhereye ku byishoboye no kubyukunda icya gatatu tukakwereka inzira zo kugira ngo ugere ku byo wifuza kugeraho nangingimira na bibazo ufite mu myumvire yuko udashobora kubigeraho Marie Claudine mukama bantu wakoze cyane kugaka kanyuhaye ijwi rya Amerika murakoze namwe muvandimwe Genocide ubiteka ba umugisha Muri Repubulika Demokarasiya ya Kongo abadepite bo ku rwego rw'igihugu bahagarariye intara zo mu burasirazuba barasaba Perezida Félix Antoine Tshisekedi gukuraho ubutegetsi bwa gisirikare no gusubizaho ubwa gisivile inkwirambuye je mishukrani bakomera Izi ntumwa za rubanda zatanze icyo cyifuzo mu gihe cyo gusoza inama idasanzwe inteko shinga amategeko yo ku rwego rw'igihugu yabereye Kinshasa umurwa mukuru wa Repubulika Demokarasiya ya Kongo iyi nteko shinga amategeko yari imaze kwanzura ku buyobozi bwa gisirikare bukomeza ku nshuro ya 37 mu ntara zo mu burasirazuba ubuze cyugarijwe n'umutekano muke ubwo abadepite bagize inteko shinga amategeko baturage itegeko ryo gukomeza ku buyobozi bwa gisirikare abadepite bo mu ntara Kivu ya ruguru Kivu yepfo na Ituri birinze kwerekana uruhande baherereyemo nyuma umubare munini wabo wemeza ko abasirikare bagomba gukurwa ku buyobozi bw'izo ntara aba badepite baranenga cyane gukomeza ku buyobozi bwa gisirikare babushinja ko bwananiwe akazi kabwo kuva bwatangira kuyobora Kivu ya ruguru na Ituri Uyu ni député Willy Mishiki watowe n'abaturage ba territoire ya Walikale. L'état de siège a démontré ses limites. Ubuyobozi bwa gisirikare bwerekanye neza aho buhagaze bweretse abaturage bacu natwe ubwacu ko budashobora na rimwe kugarura amahoro n'umutekano muri Kivu ya ruguru Ituri ndetse n'ahandi kwebwe ntabwo twatowe n'abaturage ngo tuze kwicara hangaha ahubwo ibyo abaturage badutumye nibyo dukora ubu ngubu icyo tuvuga nuko ubuyobozi bwa gisirikare bwavaho nimba umukuru w'igihugu n'abandi badashaka kutwa umva tuzahitamo kuva hano muri Kinshasa dusubira iwacu kwirwanaho Aba badepite barashinja kandi ubuyobozi bwa Kinshasa gufata ikibazo cyo mu burasirazuba bw'igihugu nkawo kidahari mu gihe abaturage bakomeje gupfa abandi bahunga Justin Bidakwira umudepite ukomoka mu ntara Kivu yepfo yumvikanisha ko ibi bitagakwiye kugera aho bigeze Icyo dushaka kubabwira nuko udashobora kuvura umurwayi utaramubaza haribwa uburwayi turwaye nuko umutekano mucyo ukomeje kugaragara mu bice byacu impamvu tudashaka ubuyobozi bwa gisirikare ni nyinshi kandi impamvu nyamukuru ni umutekano muke ubu ngubu ufashe iyi mikoro yawe ukajya mu mujyi wa Goma Ituri n'ahandi za Walikale ukabaza abaturage nimba bashaka ko ubuyobozi bwa gisirikare bukomeza ijana ku ijana bose bazakubwira kubatabushaka abanyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi bo baranenga bikomeye cyane n'abadepite bo mu burasirazuba kuri bo ibivugwa n'izi ntumwa za rubanda n'inkinamico Maître Wilson Twitegure wo mu ishyaka Ensemble pour la République aragira ati tubona ibi by'abadepite bacu bakora ari inkinamucyo bibutse kwiyororosa bwakeye bagombaga kubikora mbere babonye yuko wenda inyungu bari bafitemo zishize none bari gupressa guverinema ngikureho état de siège bayisizeho kubera iki saba député bashiraho état de siège ngiyewe mbibona yuko ari distraction yo bashira mu baturage abaturage bo mu burasirazuba bwa Kongo nabo ntibahuze imvugo ku kibazo cy'ubuyobozi bwa gisirikare bwashyizweho na président Tshisekedi kuri bwana Kirimari Kamali umuturage wo mu territoire ya Rucuru abasirikare bananiwe kuyobora iyi ntara tukaba twasaba natwe nk'abaturage bo muri Rucuru ko guverinema yashiraho ukuboko kugira ngo état de siège iveho kuva yajaho na amahoro twari twabona nta iki dusaba ko leta y'igihugu yareba ikikora nyine tukabona igisubizo kuri icyo kibazo kugeza ubu ubuyobozi bw'abasirikare bumaze imyaka itatu mu ntara ya Kivu ya ruguru na Ituri abaturage n'amashyirahamwe aharanira uburenganzira bwa muntu muri Kivu ya ruguru bumvikanye inshuro nyinshi bavuga ko ntacyo bwabagejejeho Jimmy Shukrani bakomera ijwi rya Amerika igoma Mukomeje kumva radio ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda tugeze ku mwanya w'ikiganiro ejo mutegurirwa n'urubyiruko rwo mu Rwanda.
Amahoro imana abe kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda za radio ijwi rya Amerika. Uyu rero ni umwanya w'ikiganiro ejo, ikiganiro mutegurirwa kandi mukanigizwa n'umuryango ejo Youth Echo ukoresha itangazamakuru mu kwimakaza umuco w'amahoro mu Rwanda ndetse no mu karere k'ibiyaga bigari. Njya muri kumva kuri mikro rero ndi Karemera Patrick ikaze. Iterambere ryenda riza ni nako haboneka abantu benshi basabiriza ku mihanda, ku marembo y'amasoko n'insengero, ndetse n'abagenzi batega imodoka bahurira muri gare basaba abahisi n'abagenzi ubufasha cyangwa se ibyo benshi bakunze kwita gusabiriza. Ahantu hatandukanye mu mujyi wa Kigali no mu yindi mijyi mu ntara hakunze kugaragara abantu basabiriza mu mihanda, ahanini baba biganjemo abagore n'abana, aho usanga rimwe na rimwe basaba abagenzi bari muri za gare cyangwa ku marembo y'isoko basaba amafaranga ndetse n'ibindi. Abandi nk'abagore usanga bahika abana bakajya mu nzira zinyuramo abantu benshi kuva mu masaha ya mu gitondo kugeza nimugoroba bagenda basabiriza bitwaje ko bafite ubumuga cyangwa se ibindi bibazo bitandukanye. Mu by'ukuri iyo witegereje neza hari abusanga kuko basaba ku nzira bababaye koko. Nk'urugero twavuga nk'abafite ubumuga bwo kutabona cyangwa ubumuga bw'ingingo nta maboko cyangwa amaguru bafite ku buryo bagenda bacungwa mu tugare n'abana babo. Nubwo gufasha kandi no gutanga ari ubushake cyangwa umutima ukunze ubikora, hari bamwe mu basabiriza usanga barangwa n'imyitwarire idahwitse yo kutanyurwa n'ibyo bahawe cyangwa se mu gihe badahawe usanga buka inabi abatabahaye bakababwira amagambo abasesereza. Yewe kandi hari n'abo usanga basaba basa n'abahata umuntu kugira ngo abafashe. Abantu bamwe na bamwe usanga batakira neza uyu muco bakinubira uburyo abasabiriza batanyurwa n'ubufasha bahawe. Hari n'abashimangira ko burya ngo kubaha ari byo bibatiza umurindi urundi ruhande, ariko ugasanga hari n'abandi bavuga ko kubima ari ukugirira nabi umuntu ubabaye. Tuti rero bakunze b'ikiganiro ejo munyemerere nakire mugenzi wacu Ishimwe Honore atugezeho inkuru irambuye kuri ingingo, twumve n'icyo amategeko avuga ku muco wo gusabiriza. Kiganiro cyo turi mu kigo gitegerwamo imodoka mpuzamahanga kizwi nka gare ya Nyabugogo. Abantu n'urujya n'uruza iki kigo kikaba kinyuramo byibuze ku munsi umwe abantu babarirwa mu 600. Turi kuganira ku nsanganyamatsiko igira iti hari bamwe mu basabiriza batanyurwa n'ibyo bahabwa cyangwa se utabahaye bakamwuka inabi bakoresheje amagambo akarishye arimo ibitutsi, kubatega iminsi ndetse n'ibindi. Bamwe mu bagenzi bagiye kutubwira uko bafata iyi myitwarire kuko bavuga ko hari igihe umuntu asaba kuko ababaye, ariko nanone hakaba n'abasabana uruhato. Hari n'usaba utamuha agahita gutuka, hakaba n'uwuhaye uwo nawe ntanyurwe akavuga avuga ati se kumpaye make. Urebye rero ntabwo rwose ari byiza, gusa hari usaba ubona ko afite impamvu rwose afite ikibazo ukaba wamuha. Ariko ikibazo nuko abantu bose basigaye babira bigize nk'umwuga ugasanga n'udafite ikibazo arasaba, ntabwo ari byiza rero rwose. Urebye none se mufandi ufite ikibazo ubasha kumumenya ukamubwirwa n'iki? Urabona nk'umuntu w'impumyi ushobora kumureba nk'impumyi atambaye neti ukabona ko ari impumyi pe, ukaba uwo nguwo wamuha. Niyo unamuhaye ntago yagutuka, ariko hari ushobora kwihinisha akaboko akicazwa ku muhanda akiterurishwa abana. Urumva uwo nguwo uwo niwe ari muri ba bandi ushobora guha akaba yagutuka ngo umuhaye make agasigara cyangwa nakuvuga nabi. None se kuri wowe ugusabye wese uhita umuha? Oya, ntabwo abantu bose ntabwo ari guhera ku ngubayo, urabanza nawe ukareba. Kandi unafite ubushobozi uha wa wundi ubona afite ikibazo kuko kigaragara, nabwo utayafite wa wundi ufite ikibazo umwihora nyine ukagenda kuko ntago ubuyafite. Kuko hari n'abantu bacuruza bafite ikibazo cy'ubumuga akaba ari impumyi, ariko akabasha gukora ku mafaranga akaba yicayeho ngaho n'agakarito acuruza utuntu kandi akabikora. Rero n'abareba baciye ku muhanda babasha kuba bafonda agakora ubucuruzi bugufiya cyacika. None se uretse abangaba tubona mu mihanda hari abaza mu ngo cyangwa ahandi haburira abantu benshi? Baraza nabo baraza, ariko hariho igihe nk'uko yari yanakomanze ariho igihe utanamukingurira ukamwihorera. Ariko bariya bo bamaze kubona akajagari kuko bariya babamo n'abajura ushobora kumukingurira agahita ajya kwiba. Ese mubona iyi myitwarire ikwiye
bijyanye no gusaba nuko abantu bananiye gukora inshingano bafite iyo baba bazikorani bakayobonye abasabiriza uko ibyo ari byose aho ngaho basabiriza araho babavuye kuba rero badashobora kuba bakwitwa ku izo nshingano bazikoze zatuma nyine uburyo bwo gusabiriza bugomba kugenza gute bubaho ariko iyo ikintu gikomeje kureberwa abantu bagera kumva nta kintu gitwaye bikaba umuco uyu munsi wa none rero simpamya yuko hari ku bandi buze gusaba kanyuma biraza gukora ko iyo ngeso ndi bugenze gute ndi bwikora nunyima ndajya ahandi kuki se wumva ko utafasha mu gihe Imana uwo munsi yagushoboje niyo mpamvu uyu munsi wa none utakimenya n'ukeneye ubufasha cyangwa utagenje gute utambaye kandi ikindi mbura ntago bikwiriye yuko umuntu wundi akwiye kuza gusaba hari akwiye ko abantu bakwiye kugira umutima ukumva ko hari abababaye ahubwo babegere bagenze gute abafashe umubyeyi ugise uti hari abatagenzwa na kamwe hashobora kuza aje gusabiriza ariko hari n'ibindi bimugenza abafite gahunda yindi yari utazi nyine ugasuduka nyine utazi nabyo kuko byagenze njye gutanga ubuko njye gutanga umwenda nenda wambaye umugore wambaye imyenda yabwiye ati kuzayi n'abantu bwize njye nabwiye ati genda yitwiko wamenye se abantu bazi kuko hari abantu bafite ibyo bazira kandi Oya buretse nawe kuducika ngwino tuganire unganira abagenzi bawe mu bitekerezo bari gutanga kukureba kuri imwe mu myifatire y'abasabiriza aho bamwe bagaragaza ko bisigaye byarahinduye isura aragusaba utagira icyo umuha akaba yagutuka cyangwa se akakubwira amagambo ashaririye wowe ubona gute hari usabiriza cyuko biri ngombwa akeneye ufasha ariko harimo abasabiriza ingeso oya ukimurana no mu jisho burya biba byiza iyo umuntu muvugana munareba kumenya ukuri kumurema ariko nk'umuntu uza akagusaba ejo n'ejo uyu munsi ejo akongera kugaruka gutyo kubona ko ari ibintu by'ingeso ariko mu by'ukuri nayo hariho umuntu ureba ukabona ko akwiye uko gufasha nishimwe honoreye ni mu kiganiro ejo ikiganiro mugezwaho kubw'umuryango ejo yufeko kikaba gitambuka ku ijwi rya Amerika byaba byarakubayeho umuntu akagusaba ukabura icyo umuha hanyuma akaba yakuka inabi mpuye n'umuntu ansabye mubwiye ko ntacyo mfite arambwira ngo ni nkapfe nk'undi muntu yabashije kuvuga izi ntabwo bikwiye sinzi ikintu kirimo kubitera niba ari uburere buke niba ari uku gusaba bahinduye umwuga ntabwo naba nzi impamvu hari umuntu usaba ubona adakwiriye guhabwa umuntu ni muzima afite imbaraga ni umusore usibye n'umusore ni inkumi ni wa muntu uri fiti noneho ubundi guha umuntu uko ugenda umuha filomezire umuntu ageraho akabigira nk'umwuga akumva ko azajya arya adakoze ahubwo azajya arya ari uko asabye ngo twari dukwiye kujya tureba n'abo duha niba icyo kintu wagikeneye n'ubundi no gusaba ni ingeso mbi bamubwiye ko ntaryo mfite kandi koko ntaryo nari mfite ntabwo ubuze najya kwikopesha kugira ngo mpumure turi muri gare ya Nyabugogo ni gare ihurirwamo n'abantu batandukanye dukomeje kugenda tuganira ku nsanganyamatsiko igaruka ku myitwarire ya bamwe mu basabiriza aho bashobora kutanyurwa n'ibyo ubahaye cyangwa se wa utagira icyo ubaha cyangwa se wabima kubw'impamvu runaka bakaba bagutuka cyangwa se bakakubwira nabi nibyo bamwe bakomeje kugenda badusangiza aha uwo rero ni we wa wundi waragize ingeso udasaba mu by'ukuri akwiye bwa ufasha aba ari gusaba murasaba iki kugira ngo habe hagira igikorwa bikwiye ko umuntu azajya areba uwagiye guha niki uwagiye guha ameze ati uwagiye guha se arakwiriye ese umuntu nanone hari igihe umuntu akwaka ubona akwiriye ariko iyo nta bushobozi ufite ukumva usigaranye ipfunwe ukumva usigaranye agahinda uba ntacyo ufite cyo kumuha ariko hari n'undi usaba ukabona yarabigize umwuga ari nk'uko umuntu afata agataro akajya kuzunguza ari nk'uko umuntu abyuka mu gitondo ajya ku biro nk'uko nawe w'umunyamakuru ubyuka uti isaha n'inkeke reka njye mu kazi nawe akumva ko ariko ka kazi kakomeye n'ubundi kutuza abona umuntu atarwaye ugatuza ukamwihorera umuntu bitewe n'ukuntu inzara iba iri kumwe yabuze ikintu yakora ntabwo ati n'ubundi ni ngombwa ko arakara akagutuka ku makumyabiri kandi ku bushake kuko umuntu yagusabe agutuke kubera nta n'ikintu kigaragara ufite wanamuha nawe ubwawe ntiwihagije
none yagusaba wa mwima wera nitewe kuna kintu fite akaba yaragutugaka kubira nabi kintu none bita bibakanira kaze tugasangara kubabaje cyane ibyo bintu ndumva leta leta yabikurikirana rwose abo bantu kisha na kisha bari abantu nk'abana bato yo kubakabasubiza bo mu mashuri kuburyo baca ibintu byo gusabiriza gukenya ubusanzwe mu gitabo cy'amategeko ahana ibyaha mu Rwanda mu ngingo ya 285 yavugaga ko gusaba bihanishwa igifungo cy'iminsi 8 kugeza mu mezi 3 igihano kigashobora kwiyongera kugeza ku myaka 5 bitewe n'impamvu komeza cyaha kuri ubu hari abasanga kuba itegeko rihana umuntu usabiriza ryarakuwe mu bigize icyaha nabyo byatije umurindi abasabiriza kuko babikora nta tegeko bikanga ko ribahana nge ndishimyonore iki ni ikiganiro ejo Nguko rero dushimiye cyane abagenzi bategera imodoka muri gare mpuzamahanga ya Nyabugogo baganira mugenzi wacu Ishimwe Honore ese mubona hakorwa iki kugira ngo umuco gusabiriza ucike mutwanikire rero munyuze kuri nimero yacu ariyo 0787 5514 11 cyangwa se 0728 0282 3212 ndetse kandi no ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook Instagram ndetse no ku rubuga rwa X hose nukwandika ejo Youth Echo mu ijambo rimwe ubundi dusangize igitekerezo cyawe turaza kucyakira Mugiye kandi muri kohereza ibitekerezo byanyu reka twumve agace ka 34 k'ikinamico tambagira utekanye Duherukana Tigisa yivumbura avuga ko iby'ubumwe bw'abanyagatako n'abanyamuhira atabikozwa kuko yakuze bamwigisha ko umwanzi ari umwanzi ndetse agenda higira Patrick na Zahabu Nirere na wabwira Rufredi kindana virusi itera sida yamuteye bigiye kuba intangiriro y'ibibazo bye bimeze bitubu nimukurikira umukino Uiteka mana nyizwe uiteka hibar habwe icyubahiro habwe ishimwe mana ariko mana ishobora byose eslima ubazaba umusirikare azaba umupolisi se azaba umwubatsi se azaba iki koko mana we shimbirwa Yesu ratwakuzwa abantu bamwize umva ndikwibaza ku mwana wacu ibintu bidashira azarongora umuzungu semaye azibesha arongora umunyamuhiritsi oya ariko ntabwo yabikora burya abana b'abahungu akenshi intero base bateye nabo niyo batera umva zabanza mutangira kivuka buri munsi nzajya muha amasomo y'ububi bw'abanyamuhire azakura yaracengewe neza neza ariko sizo nzagukomeza kunywa ubundi n'iziki turaje kwa muganga nuka inzoga Kari kare kiraho da. Rekiraho nyine. Nahembarwa nka kabya kanisha kiraga gasamusa. Nange ndushaka mana isomere. Eh, usume gake mu kapa ko uramenye ni wongere gusindutaga nkuko je wabirinda cyo wasinze. Siwe se wanyemeje uburyo tugomba kunywa iza yose tukishimira gahungu kacu. Kusurumva ariko sana ko zira. Ega byari bikwiye kibaso. Ariko uziko ndari maze imyaka irenga 20 nifuza gahungu wa. Kago wae. Ahubwo se ko katateye tugere none nabwo kamenya kumara. We. Mwema gamuka. Doro kunu gahamagara unjomba gorino jikunda we. Ariko se wa mugani ko kadatere tugiye. Mfasha kitonze. Ose ko horoseka. Urugenda se. Sheri. Ni dutahano neho. Ureke iri hene tuyibage. Doro giye twahereye dushaka kuyibaga ngo tuyicuruze bigapfe. Buriya ni Imana yashatse ko tuyibikira ibyishimo byacu. Umva cyatugende. Yatugende tujye kwa muganga tuze kare tubone uko tuyotse. Ana Maria aramwaye umve ngo aramwaye ubuse ntigira inama yo kumwarika sinari kuzapfatiza ubuse umva ye bisize ubuse se nta mukobwa ufite mukobwa samaseke umva re se twari kumwe je abanyagatako bavuga ko umukobwa wawe yabonye akazira cyangwa wibagiwe ko bari abagore babivugaga babana na Christina muri cooperative ibyo birabareba yewe tugende Munda yawe hetse micyubarusha gutumuhungu Umva mubwire ni wibagirwe kugira muganga ngo kurebere igitsina cy'umwana nuko tubizi neza ko hari agahungu ariko na muganga agomba gushyira ha tuzabyina neza dutangurutse tuzapamba cyane tanana tirinde bongeri zose Patri, narakubwiye ngo ujye ubyukujye ku ishuri wishyiremo ko nakiba muri iyi. Sinjira ku rugi none aha ngaha.
utigeze upfa cyangwa ukorera ku ntara ni gute nakishiramo kutakiba muri iyi nzu kuko wambare rikoreka kujya kuko ariko nire kuzigara mu gihe te ku cyumba ariko si undi kubihereza kwigukeka ko nakwiga ne mfite umutima wabaye gutya wasinyingurira bwa mbere n'ubwa nyuma nizere ko utazanye ibiryo ntabyo nazanye nakubwiye rwose ko nta kintu na kimwe nyine nicaga nzicwe bisa urakora iki hano igihe Patrick yaheranesha umutwe burya mwari kumwe Patrick ntabwo agambiriye kugutesha umutwe nk'uko bikekanire Patrick karame noneho wakwigira ku ishuri bisigaye ukabindekera byibura ubwo mugushyikirije ndakwizeye bisa uragiye bisa nsohokera mu nzu nonanga nise ukuntumye narufite ukuntumye ngo umunshiranyije noneho ko ari byo ashaka utikinire icara hano tuganire weya humura humura ntabwo ari papa ukuntumye papa aza kubiza ibyo bintu yabintuma uzi ukuntu apinga ngaho icara tuze tuganire kwizera se niko ubu kuba kwiza nkete ku bikorwa bigayitse kora muri kampani wageze kuki sinakweretse ibintu byose ntaguha n'umubare w'ibanga wa mashine ye ukabonamo ibintu byose bya muhammad ntiwicecekeye bisa wayishiriye so nyine ariko nzamutanga arabeshya ndakubwiye ngo nzamutanga nashaka azanyica n'ubundi naho nzamucikira ndavuze ngo mpfira mu nzu nonanga mire ntabwo mpava sinigeze mpagarika nkete nakoraga kuri papa ndetse binageze ku musozo ikibura ni kimwe nari ngitegereje none ngize amahirwe wamwiyomoyeho nari nkeneye umutangabuhamya ufatika narabigusabye urananira ngo ntushaka gutakaza akazi ariko ubwo wiyemeje kumutanga fasha dutabara abasigaye yaba mu bakoresha ndetse no mu bandi yari kuzakoresha sibyo bisa ihangane rwose imana ishimwe bigeze kure ubuhamya niteguye kubutanga ngaho basi ihangane bisa papa wawe ni umugome yanteye inda arayihakana yanyanduje virusi itera sida yanyiciye ejo hazaza shabisa kandi ikirenze ibyo ari kumbeshya ngo njyane kwa muganga bayikuremo kandi nzi neza ko ashaka ko bantera urw'ingusho kugira ngo nazavuge ibibera muri kampani ye byose nire uravugisha ukuri kumungu wangu ihangane nire ikintu nshaka kugusaba ni kimwe ihanagura amarira w'uyu manganyi Patrick ahinguka umusekera sinshaka kwiyereka Patrick atagira icyo ambaza kandi nashaka kubimubwira shabisa nire ntuzakora ikosa ryo kubimuhisha banza umere neza hanyuma ushakemo imbaraga uzabimubwira ntabwo byoroshye niwe mu bana agomba kumenya amakuru yawe yose kugira ngo amenye uko agufasha ikindi ushake dorukasi umumuganirize kuko kubiganira ni ko urushaho kugira umutima ukomeye baba we dorukasi sinabona aho muhera bisa mbabarira rwose n'uburyo namuhuje bose ngo amuhe akazi nkanga kumubwira ibimutegereje sinshobora we ariko ibaze yaba yaratanze iyo ruswa twese twatanze ntituba tugiye gusimburana gufata imiti igabanya ubukana humuranire Dorcas ni umwana mwiza kandi yari inshuti yawe ntabwo yakuryaryaga mu bibazo yahuye nabyo aza gushaka akazi ntiyigeze akumbwiramo nk'ikibazo basi se bisa umunsi nzajya kubimubwira uzamerekeza umbe hafi wiriwe nawe Christina we komeza mu gikari ndi kugaburira inkoko ye koko ntuzi gaburira mbese none ngo zabarabigukorera gusa kutabona ubasha kumenya izo wahaye n'izo utahaye ariko Christina rwose ntukansetse uretse n'inkoko se wibagiwe ko n'akazu kazi ari njye na zahabu twakwiyubakiye ubu se urabona uburyo kubase zahabu w'umwana ungana utya ari kukwishoboza niko ye ese uko se wamugane yewe narinyuze aha rero ngo nze nkubaze cyatumye utaza muri koperative twari tugisohokanibuka ko ntaguciye iryera ndavuga nti ntibisanzwe reka nze nkurebe
wa muntu wese kugera ngo ibyiza bibura kidobya byagenze biteze uribuka ko nayo nakubajije ibyisangu ya zahabu yasigiwe na mwene mama Esther ukanshakira makuru yose kwizunguruka turema mu kize rero natumije mukuru wanje nkuru nziza ngo mbanze mbimuganirize bazi impamvu yashyize ku isoko isambu ya mushiki wa Esther Inshuti muduteze amatwi mu masegonda make turaba tugize ku isaha ya saa kumi n'ebyiri umwanya mukurikira ikiganiro dusangira ijambo mwakoze kubana natwe kuri mikoro mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana. You've been listening to news and information in Kirundi and Kinyarwanda from the Voice of America in Washington.